Kera habayeho umugabo akagira umugore n'abana n'inka. Umunsi umwe aza kuza kujya kugishisha inka ze mu ishyamba. Nuko igihe yari ari mu ishyamba, haza kuza igisimba kiza mu rugo iwe adahari, ariko kiza kije kurya inka yari yasize mu rugo. Nuko kirinjira gisuhuza umugore, kiravuga ngo: "Mbe nyirabwenge, ntabwo wamfungurira?" Kiratambuka kirya amacukiro, inka zisigaye kirazirya nazo. Nuko umugore akaba yari atwite. Igisimba rero kimaze kurya inka zose n'abana bose kibarangije, iwabo hasigaye nyirabwenge wenyine. Akajya avuga ati: "Ndariwe, cya gisimba kirandya noneho." Nuko ikiyoni rero kiraza kiramusuhuza kiti: "Mbe nyirabwenge, ko wigunze, ni ibiki?" Nawe agisubizanya agahinda kenshi, arakibwira ati: "Agahinda mfite se urakambaza ngo ukamare? Ngutabaje se ubundi wagenda uvuga ngo iki?" Nacyo kiravuga kiti: "Nagenda mvuga ngo wawa." Arangije akivuma, arakibwira ati: "Pu!" Ati: "Gendere." Nuko hashize iminsi haza akanyamanza. Inyamanza iramusuhuza, iramubwira iti: "Mbe nyirabwenge, ko wigunze, ni ibiki?" Arangije arayisubiza ati: "Urambaza agahinda se mfite ngo ukamare? Ngutabaje se ubundi wagenda uvuga ngo iki?" Karamusubiza kati: "Nagenda mvuga ngo Sabwenge, ye Sabwenge, imuhiriyo agasimba wasize wahuye mu nka n'abana gashigarije nyirabwenge imuhiriyo." Nyirabwenge abwira inyamanza ati: "Ngaho irukanka ugende untumikire, nzaguhemba. Nusanga narapfuye kandi nabwo Imana izaguhemba." Nuko kariruka karagenda, kageze iyo Sabwenge yagishishirije, karagenda no ku rugo kati: "Ye Sabwenge, ye Sabwenge, imuhiriyo agasimba wasize wahuye mu nka n'abana gashigarije nyirabwenge imuhiriyo." Abari aho bati: "Shawu, ntiwumva ako kanyoni?" Bagatera ibuye kagwa munsi y'urugo, karigarura, karongera kagwa hejuru ku muvumu kati: "Ye Sabwenge, ye Sabwenge, imuhiriyo agasimba wasize wahuye mu nka n'abana gashigarije nyirabwenge imuhiriyo." Noneho Sabwenge ati: "Ibyo bintu numva sinzi uko nabivamo, nyamara kariya kanyoni kariho karamburira. Ahari Imana niyo irimo imburira. Ndahambiriye ndagiye, mwebwe nimusigare mu nka." Nuko Sabwenge arahaguruka aragenda n'iwe n'imuhira. Ahageze aho icukiro ryari riri, asanga aho n'ibiraro byari biri byose byarahavuye, harumye, nta kintu na kimwe gisigaye. Nuko nyirabwenge ariko ubwo nawe igisimba cyari kimaze kumurya, noneho cyiyambika inkanda ye, kiremera kiricara. Nuko Sabwenge yinjiye arasuhuza ati: "Mbe nyirabwenge?" Igisimba kirikiza kiti: "Ye." Arasubiza ati: "Uraho neza?" Kirasubiza kiti: "Yego." Arakibaza ati: "Mbese ko utajya ahagaragara?" Kiti: "Erega narabyaye, nabyaye abana babiri, ndumva nta ngufu mfite." Nuko umugabo agerageza uko ashoboye byo guhemba umubyeyi, arabitegura, arangije aragihereza, azi ko ahereza umugore we, ariko uko agihereza akagihereza akimira, bitari uko nyirabwenge yari asanzwe arya. Umugabo arangije arabaza ati: "Mbese waje ahagaragara?" Kiramusubiza kiti: "Erega nta mbaraga mfite bitewe n'umunaniro." Nuko umugabo aritonda arareba, asanga ni igisimba. Noneho ubwoba buramutaha, nawe ahitamo kwigendera. Guhera uwo munsi arongera asubira mu rwuri mu nka ze. Nuko cya gisimba kiba aho ngaho, gitangira kujya gikaranga ba bana ku rugero, kivuga ngo: "Simbakaranga ndabakuza." Abo bana bari umukobwa n'umuhungu. Noneho abana barakomeza barakura. Igikoko kikabahahira bakarya, ariko gicunze ko bakura kikabarya. Nuko abana bamaze gukura, bageze nko mu kigero cy'imyaka 10, kikajya kibaha ibicuma ngo bajye kuvoma. Nuko cya gisimba kibabohera ibiziriko, kibazirika ku maguru yabo, kugira ngo nibagenda bagatinda kijye kibakurura kibagarure. Abana bakegura uducuma bakajya kuvoma. Nuko bagera ku mugezi, cyabona batinze kigakurura wa mugozi, abana bagahita bihuta bagataha, bakagera mu rugo. Umunsi umwe rero abana baza kujya kuvoma, bahurirayo n'abandi bana. Abana barababaza bati: "Mbese mw'abana mwe, muba hehe?" Barasubiza bati: "Tuba hariya muri ruriya rugo." Barababaza bati: "Ese nyoko muramufite?" Baravuga bati: "Turamufite." Nuko abandi bana baravuga bati: "Yoo!" Bati: "Murabizi se?" Bati: "Burya kiriya ni igisimba, mucyitondere kuko kizabarya, cyangwa mugitoroke mwigendere." Noneho wa muhungu ageze mu nzira abwira mushiki we ati: "Ese kiriya gisimba ubona ari mama, cyangwa ubona ari umuntu nka barya duhura nabo duhurira ku mugezi?" Nuko aramubwira ati: "Uzaceceke twitorokere twigendere." Umukobwa aramusubiza ati: "Ibyo uvuze ndabibwira mama." Undi ati: "Hoya, ntundege, umuriro nuzima nijoro ndagusigira ibyo nari kurya, ariko uceceke." Umukobwa akamubwira ati: "Yego." Nuko hashize iminsi, umukobwa nawe aza kugenzura, asanga uwo bita nyina atameze nk'abandi bahurira ku mugezi. Noneho rero umuhungu aramuganza ati: "Reka noneho tuzitorokere twigendere. Ibi biziriko tuzabishyire muri kiriya giti kiri ku mugezi, maze twiyirukire." Nuko abana basubiye kuvoma, baragenda bazirika ibiziriko byabo kuri cya giti, maze bariruka baragenda. Bamaze kugenda, bageze mu nzira, cya gisimba kikajya gikurura, kikumva abana ko bakirimo, ntikimenye ko ibiziriko babiziritse ku giti. Abana nabo bakomeza kwiruka, baragenda, bageze ku bahinzi barasuhuza. Abahinzi barababaza bati: "Mwabana mwe, murava he mukajya he?" Abana bagasubiza bati: "Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero byera impuga, yo kwicwa n'ubwangushyi ya minsi." Nuko bakabasubiza bati: "Nimwigendere." Barakomeza bariruka, bahura n'abantu bakabona abo bana beza ariko bambaye ubusa kandi barezwe, biboneka ko bari bararerewe mu ishyamba. Bati: "Murava he mukajya he, mwabana mwe?" Bakongera bagasubiza bati: "Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero byera impugwa, bo kwicwa n'ubwangushyi bameze." Nabo bakabasubiza bati: "Nimwigendere." Nuko baragenda. Noneho cya gisimba nacyo cyakomeje kujya gikurura wa mugozi, kiza kugeza aho kirarambirwa, kiramanuka kijya ku mugezi. Nuko kihageze gisanga ya migozi abana bayiziritse kuri rya biti. Kirangije kirataka cyane, kiravuga ngo: "Yongo, ibyiza byanjye byancitse." Nuko ati: "Ni njyewe wabakengesheje, nagize ngo nzabarya bakuze, none bancitse." Gihera ubwo ngubwo kirabakurikira. Abana nabo baragenda jugujugu, bagenda biruka, igisimba nacyo kirabakurikira, ariko kigatera intambwe nini cyane kurusha iyo abana bateraga. Nuko aho kigeze nacyo kikabaza kiti: "Nta byiza byanjye binyuze aha?" Abantu bakagisubiza bati: "Barahanyuze." Abandi bati: "Ntabyo tubonye." Nuko kugeza igihe b'abana baje kuza kugera hose ashokeye inka ku iriba. Noneho areba abana, arabitegereza, nawe yumva arabakunze. Arangije arababaza ati: "Muravahe mukajyahe, mwabana mwe?" Abana nabo barasubiza bati: "Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero byera impuga, inka zacu zari 100 nka ziriya, inyana zazo zari 100 nka ziriya, babyeyi bacu bo kwicwa n'ubwangushyi bameze." Nuko ise arangije yumva abana niwe bavuga, arongera ababwira ati: "Nimusubiremo numve." Barongera bararirimba bati: "Data yari Nyangoma ya Nyabami, mama yari Bibero byera inkuga, inka zacu zari 100 nka ziriya, n'inyana zazo zari 100 nka ziriya." Nuko arangije aravuga ati: "Aba bana ni abanjye." Arangije arabafata, aravuga ati: "Ahari n'Imana yari ibanzaniye." Arabafata, arabiyegereza, abashyira hafi ye, ahita abahisha mu isinde. Cya gisimba nacyo kiba kiraje kiyashinze amajanja. Nuko kirangije kiramubaza kiti: "Nta byiza byanjye binyuze aha?" Umugabo arangije aramubwira ati: "Dore barenze uriya musozi, nta n'ukuntu ushobora kubashyikira." Arangije arakibwira ati: "Ese ntawajya kugufungura byibura ngo aguhe n'amazi?" Ubwo se w'abana yari yamaze kumenya ko ari cya gisimba yasize mu rugo rwe, kimaze kumurira umugore n'abana n'inka ze byose cyarabirangije. Nuko arangije igisimba kiramwemerera, barajyana, akijyana hakurya gato, bakaba bari batwitse intosho. Arakibwira ati: "Dore rero washonje cyane, none asama cyane tukurebere ukuntu warya ugashira inzara." Nuko igisimba kirasama, kimaze kwasama basukamo ya ntosho kiti: "Yorororororo." Kirangije kiramubwira kiti: "Umva, uretse kunyica, ca kano gahera maze ubanze ukuremo nyirabwenge wawe nariye, wongere uce n'akandi ukuremo ibyawe byose nariye, maze jyewe undeke igipfagapfaga nigendere." Nuko umugabo aca agahera akuramo umugore we nyirabwenge, aca n'akandi akuramo abana be, arongera aca n'akandi gatoki akuramo inka ze n'ibintu byose byose cyariye. Amaze kubikuramo arakireka, arongera asubirana umugore we, asubirana n'abana be n'inka ze n'ubutunzi bwe bwose. Nuko barongera barataha, basubira mu rugo rwabo. Si njye wahera, hahera umugani.